yasashimwe beza tabakundwa mbaha ikaze rero muri gahunda yo gushyira ijambo ry'Imana mu majwi kugira ngo abadakunda gusoma mujye mwumva buri kanya buri gihe mu byo mukora buri kintu cyose kugira ngo atazagira ugira icyo yireguza muri ibi bihe biruhije ni ngombwa ku ijambo rituba muri ari byinshi cyane nkuko tugaburira umubiri tugomba kugaburira n'ubugingo umwuka kuko ubugingo umwuka niwo uzabona Imana. Yesu nashimwe cyane. Yesu ashimwe, haleluya. Tugeze mu gitabo cya Yesaya. Turi muri Yesaya ibice bya nyuma. Ndumva Imana ikomeje kungirira ubuntu uyu munsi ndiburangize Yesaya. Tugeze mu bice 48. Haleluya. Ya Yesaya, ikaze rero. Imana yifuriza Abisirayeli gukizwa. Nimwumve ibi mwanzu ya Yakobo mwe abitiriwe izina rya Isirayeli bagakomoka mu mazi ya Yuda. Barahira izina ry'Uwiteka bakavuga Imana ya Isirayeli ariko mu bitari ukuri nibibe n'ibyo gukiranuka kuko bita abo mu murwa wera bakishingikiriza ku Mana ya Isirayeli Uwiteka nyiringabo ari ryo zina ryayo. Navuze ibyabanje kubaho kera ni koko byaturutse mu kanwa kanjye ndabyerekana mbikora ako kanya ndabisoza. Nari nzi kudakurwa ku ijambo kandi yuko ijosi ryawe ari umutsi umeze nk'icyuma n'uruhanga rwawe rukaba nk'umuringa. Icyo cyatumaga mbikubwira uhereye kera nkabikwereka bitari ibyaba kugira ngo utazavuga uti Imana yanjye niyo ibikoze. Kandi uti igishushanyo cyanjye kibajwe n'igishushanyo cyanjye kiyagijwe nibyo bibitegetse warabyumvise dore byose ngibi. None se mwe ntimwabihamya? None ngiye kukwereka ibishya byahishwe utigeze kumenya biremwe nonaha si ibya kera kugeza uyu munsi ntiwigeze kubyumva kugira ngo utavuga uti nari mbizi. Ni ukuri koko ntabwo wumvise kandi ntacyo wamenye uhereye kera ugutwi kwawe ntikwari kwazibuka kuko nari nzi yuko wariganije cyane kandi wiswe umunyabyaha ukivuka. Ndagirira izina ryanjye mbe ndetse kubarakarira, ndagirira ishimwe ryanjye mwihanganire ne kugukuraho. Dore ndagutunganije ariko si nk'ifeza, mugeragereje mu ruganda rwo kubabazwa, ku bwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye ritukwa kandi icyubahiro cyanjye sinzagihunde. Nyumva Yakobo na Israeli nahamagaye ndiwe ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka. Ukuboko kwanjye niko kwashyizeho urufatiro rw'isi, ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru. Iyo mbihamagaye biritaba. Mwese nimutarane mwumve, ninde wo muri bo wigeze kuvuga ibyo? Uwo muto ni w'Uwiteka i Babuloni azahagira uko ashaka kandi ukuboko kwe kuzatera Abakarudayo. Jye ubwanjye naravuze ndamuhamagaye kandi ndamuzanye azahirwa mu rugendo rwe. Nimwigire hino mwumve ibi. Uhereye aho byatangiriye sindavugira mu rwihisho, uhereye aho byabereyeho nariho kandi none Uwiteka Imana intumanye n'umwuka wayo. Amen. Uwiteka umucunguzi wawe uwera wa Israeli aravuga ati
ni njye Uwiteka Imana yawe ikwigisha ibikurikira ibikugirira umumaro ikakujya imbere mu nzira ukwiriye kunyuramo. Iyaba warumviye amategeko yanjye uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, gukiranuka kwawe kuba kwarabaye nk'umuraba w'inyanja, kandi urubyaro rwawe rukangana n'umusenyi, n'abava mu nda yawe bakamera nk'impunyi yawo. Izina ryawe ntiryakwibagirana kandi ntiryarimbuka ngo ribure imbere yanjye. Nimuve Babuloni, muhungiye muve mu Bakarudaya, muvuge ibi, mubibwirize mu byamamaze bigere ku mpera y'isi, mubivugishe ijwi ry'indirimbo muti: Uwiteka acunguye umugaragu wa Yakobo. Kandi ubwo yabajyaga imbere mu butayu, ntibarakicwa n'inyota, yabatembeshereza amazi ava mu gitare, kandi yashije igitare amazi aradudubiza. Nta mahoro y'abanyabyaha, ni ku Uwiteka avuga. Haleluya. Yesaya. Ibyo umucunguzi w'Abisirayeli n'uw'Abisi bose. Nimunyumve mwabirwa mwe, namwe mahanga ari kure, nimutege amatwi. Uwiteka wamamagaye ntaravuka nkiri mu nda ya mama, yanyise izina. Akanwa kanjye yagahinduye nk'inkota ityaye, amisha mu gicucu cy'ukuboko kwe, kandi ampinduye umwambi usennye. Mu kirimba cye nima ndindira rwose. Kandi yarambwiye ati: ni wowe mugaragu wanjye Isirayeli uzampesha icyubahiro. Ariko ndavuga nti: ntaruhijwe n'ubusa, amaboko yanjye yapfuye ubusa, nyakoresha ibitagira umumaro. Cyakora nzacirwa urubanza n'Uwiteka, kandi Imana yanjye niyo izangororera. None rero umva uko Uwiteka avuga, ari we wambumbiye mu nda ya mama, ngo nzabe umugaragu we mugarurire Yakobo, Isirayeli amuteranirizweho. Kuko nduho kubaha mu maso y'Uwiteka, kandi Imana yanjye imbere ye, imbere y'imbaraga. Aravuga ati: kuba umugaragu wanjye ugakungura imiryango ya Yakobo, ukagarura Abisirayeli bacitse ku icumu, ibyo ntibihagije, ahubwo nzaguha k'umucyo wo kuvira amahanga, kugira ngo agakiza kanjye kagire ku mpera y'isi. Ibintu by'Uwiteka umucunguzi wa Isirayeli wera we abwira uw'abantu basuzugura, uw'ishyanga ryanga urunuka, ikiretwa cy'abatwara ati: abami bazabireba bahagurukane n'ibikomangoma baramye ku bw'Uwiteka ugira umurava, uwera wa Isirayeli wagutoranije. Haya. Uwiteka aravuga ati: igihe cyo kwemererwamo ndagushubije, no ku munsi wo gukirizwamo ndagutabaye, kandi nzagukiza ngo utangire isezerano ry'abantu, kugira ngo uhagurutse igihugu, utume baraga gakondo yabo yabaye umwirare, kandi ubwire imbohe zisohoke n'abari mu mwijima uti nimugaragare. Bazarishiriza ku mayira no mu mpinga z'imisozi zose, ahari agasi hazaba urwuri. Ntibazicwa n'inzara cyangwa inyota, kandi cyokere ntikizabageraho, n'izuba ntirizabica, kuko uwabagiriye imbabazi azabajya imbere akabajyana ku masoko y'amazi. Imisozi yanjye yose nzayihindura inzira, kandi inzira zanjye za nyabagendwa zizuzuzwa zishyirwe hejuru. Dore aba bazava kure, dore aba bazava ikasikaze n'iburengerazuba, kandi aba nabo bazaturuka mu gihugu cy'isinimu.
ririmba wajuru we nawe wasi unezererwe mwa misozi mwe muturagare muririmbe kuko uwiteka amaze abantu be umubabaro kandi abantu barengana azabagirira imbabazi ariko Siyoni aravuga ati Yehova arantaye uwiteka yaranyibagiwe mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntababari uwo yibyariye cyakora abo babasha kwibagirwa ariko jye sinzakwibagirwa dore nguciye mu biganza byanjye nk'ukimanzi kandi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka haleluya haleluya abana wawe barihuta abakurimbuye n'abakugize amatongo bazakuvaho ubura amaso yawe uraranganye urebe bariya bose baraterana baza bagusanga ndahiye kubaho kwanjye yuko uzabambara bose nk'uwambaye iby'umurimbo uzabakenyera use n'umugeni niko Uwiteka avuga kuko ubu ibikingi byawe byabaye indare n'umusaka n'igihugu cyawe cyarimbutse ni ukuri bizabera abaturage bawe imfungane kandi abakumiraga bazaba kure abana banyazwe bazakuvugira mu matwi hanyuma bati hano hambere y'imfungane mpaho gutura uzahera ko wibaze mu mutima uti mbese aba bana nababyariwe nande ko abanjye banyazwe nkaba ndi imfusha n'igicibwa n'inzererezi mbese aba barezwe nande ariko se ko nasigaye ndi umwe aba bahoze he umwami Imana iravuga iti nzaramburira amahanga ukuboko kwanjye shingira amaboko ibendera ryanjye nuko bazazana abahungu bawe babambatiye mu bituza n'abakobwa bawe bazahekwa ku bitugu abami bazakubera ba so bakurera n'abamikazi bazakubera ba nyoko bakonsa bazagupfukamira bubame hasi barigata umukungu bwo ku birenge byawe nawe uzahera kumenye ko ndi Uwiteka abantegereza batazakorwa n'isoni amen mbese abakomeye banyagwa iminyago cyangwa abajyanwa ari imbohe bazira ukuri bararekurwa ku Uwiteka aravuga ati abajyanwa ari imbohe n'abakomeye nabo bazakurwayo kandi iminyago y'abanyamwaga izarekurwa kuko ari igihe uzakurwanira n'ukurwanya kandi nzakiza abana bawe abaguhata nzabagaburira inyama yo kuri bo bazasinda yabo maraso musinda vino iryohereye kandi abantu bose bazamenya ko jye Uwiteka ndi umukiza wawe n'umucunguzi wawe intwari ya Yakobo haleluya ka dukomereze ku murongo wa 24 mbese abakomeye banyagwa iminyago cyangwa abajyanwa ari imbohe
bazirukuri bararekurwa ariko Uwiteka aravuga ati abajyanwa ari imbohe n'abakomeye nabo bazakurwayo kandi iminyago n'abanyamwaga izarekurwa kuko ari jye uzakurwanira no kurwanya kandi nzakiza abana bawe mbisubiyemo ya nzaguhata nzabagaburira inyama yo kuri bo bazasinda yabo maraso nkusinda vino ryohereye kandi abantu bose bazamenya ko jye Uwiteka ndi umukiza wawe umucunguzi wawe intwari ya Yakobo amen. Imico 50 bihanurira imibabaro n'umugaragu w'Uwiteka. Uwiteka arambaza ati urwandiko rwo gusenda nyoko namusendesheje ruri hehe cyangwa se mubo mbere y'umwenda uwo nabahayeho ubwishyu ninde dore mwaguzwe muzizi ibyaha byanyu kandi ibicumuro byanyu nibyo byasendesheje nyoko ubwo mwazaga niki cyatumye intagira uwo mpasanga nahamagara hakabura uwitaba mbese ukuboko kwanjye kuraheze byatuma kutabasha gucungura cyangwa se nta mbaraga mfite zakiza dore nyashye inyanja ndayikamya aho imigezi yari iri mpagira ubutayu amafi yari arimo aranuka agumwuma kuko nta mazi ahari nambika ijuru kwirabura ryorosa ibigunira mwami imana impaye ururimi rwabigishijwe kugira ngo bimenye gukomeresha urushya amagambo inkangura uko bukeye inkangurira ugutwi kwanjye ikangurira ugutwi kwanjye kumva nk'abantu bigishijwe mwami imana inzibuye amatwi sinaba ikigande ngo mpindukire nsubire inyuma abakubita nabategeye umugongo n'imisaya nyitegera abamfura uruziga kandi mu maso hanjye sinahishe gukorwa n'isoni no gucirwa amacandwe. I know you, Lord Jesus. Kuko umwami Imana izantabara n'igituma ntamwara nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni nusindishiriza ari hafi n'indi uzamburanya duhagarare twembi umurezi wanjye n'indi nanyegere umwami Imana niyo izampagarikira n'indi uzansindisha bose bazasaza nk'umwambaro inyenzi zizabarya pe ninde wo muri mwe wubaha Uwiteka kumvira umugaragu we ugenda mu mwijima adafite umucyo niyiringira izina ry'Uwiteka kandi yishingikirije ku mana ye yemwe abacana mwese nimukikize imuri impande zose nimugendere mu mucyo w'umuriro wanyu no mu w'imuri mukongeje ibyo mbageneye nibi muzaryamana umubabaro 51 ibice uko Abisirayeli bazakizwa ibihano by'ibyaha. Mwabakurikirana gukiranuka mwe mugashaka Uwiteka nimunyumve murebe igitare mwasatuweho n'urwobo rw'inganzo mwacukuwemo nimurebe Aburahamu sogokuruza na Sara bababyaye kuko ubwa Aburahamu yari akiri umwe namuhamagaye nkamuha umugisha nkamugwiza Uwiteka ahumurije Siyoni n'imyanya yaho yose yabaye imyirare arayihumurije utari bwaho awuhinduye nka Edeni n'ikidaturwa cyaho akigize nka yango by'Uwiteka muri yo hazaba umunezero n'ibyishimo n'impundu n'amajwi y'indirimbo bwoko bwanjye nimunyumve cyangwa ryanjye mu ntegera amatwi kuko ari jye itegeko rizaturukaho kandi nzashyiraho amategeko yanjye aho umucyo uvira amahanga gukiranuka kwanjye kuri hafi agakiza kanjye karasohoye amaboko yanjye azacira amahanga imanza ibirwa bizantegereza kandi ukuboko kwanjye niko baziringira nimwubure amaso yanyu murebe ijuru murebe no ku isi hasi
ijuru rizatamuruka nk'umwotsi, isi izasaza nk'umwambaro, n'abayibamo bazapfa nk'isazi, ariko agakiza kanjye kazagomaho iteka ryose, kandi gukiranuka kwanjye ntikuzakuka. Nimunyumve yemwe abazi gukiranuka, ishyanga rifite amategeko yanjye mu mitima yabo. Ntimugatinye gutukwa n'abantu, kandi ntimugahagarika imitima n'ibitutsi byabo, kuko inyenzi zizabarya nk'uko zirya imyambaro, n'umuranda uzabarya nk'uko urya ubwoya bw'intama. Ariko gukiranuka kwanjye kuzahoraho iteka, n'agakiza kanjye kazagumaho ibihe byose. Kanguka, kanguka, wambara n'imbaraga wa kuboko k'Uwiteka we. Kanguka nko mu minsi ya kera, nko ku ngoma z'ibihe byashize. Si wowe se watemaguye Rahabu ugasogota cya kiyoka? Si wowe wakamije inyanja y'amazi maremare y'umuhengeri, ukarema inzira y'umuhengeri ku butaka bwo mu nyanja ngo abacunguwe bayinyuremo? Nuko abo Uwiteka yacunguye bazagaruka bajya i Siyoni baririmba. Umunezero Uhoraho uzaba ku mitwe yabo. Bazagira umunezero n'ibyishimo, umubabaro no gusuhuza umutima bizahunga umuhashya. Ubwanjye nijye ubahumuriza. Uri umuntu ukiye utinya umuntu kandi azapfa, ugatinya umwana w'umuntu uzahindurwa nk'ubwatsi, ukibagirwa Uwiteka wakuremye, ari we wabambye ijuru agashyiraho n'imfatiro z'isi, maze ukiriza umunsi watinya uburakari bw'umugome iyo yitegura kurimbura. Mbese uburakari bw'umugome butwaye iki? Abanyagano n'ibicibwa bazabohorwa vuba, ntibazapfa ngo bajye muri rwa rwobo, kandi ibyo kurya byabo ntibizabura, kuko ndi Uwiteka Imana yawe, ntera imiraba kuzikuka mu nyanja igahorera. Uwiteka nyine ngabo niryo zina rye. Kandi nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe, ngutwikirije igicu cy'ukuboko kwanjye, kugira ngo ntere ijuru rishya, nshinge imfatiro z'isi nshya. Mungiri Siyoni nti muri ubwoko bwanjye. Kanguka, kanguka, byuka uhagarariye Yerusalemu. Uwiteka yashomeje ku gikombe cy'umujinya we, unyoye igikombe cy'ibidandabiranya, unyoye igikombe cy'ibidandabiranya urakiranguza. Mu bihugu byabaye bose ntawo kumuyobora ubarimo, kandi mu bo yareze bose ntawo kumufata ukuboko. Ibi byombi bikugezeho, ninde uzakurikirira? Kuba amatongo no kurimbuka n'inzara n'inkota ngo ko biguteye? Naguhumuriza nte? Abahungu bawe bararabye bagwa mu mayira abiri bose hose, nk'uko isasu igwa mu kigoye, bijuse umujinya w'Uwiteka ari wo guhana kw'Imana yawe. Nuko rero noneho umva ibi, ye urengana ugasinda utanyoye vino, umva ibyo Uwiteka umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayo iti: dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranye, aricyo gikombe cy'umujinya wawe wari ufite mu ntoki, uzongera kuyinywaho ukundi. Yishyize mu biganza by'abakurenganyaga, bakakubwira bati: rambarara tukugende hejuru, nawe ugatega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi. 52 bya Yesaya. Inkuru nziza y'agakiza abisi bose bazabona. Kanguka, kanguka, wambare imbaraga zawe Siyoni, ambara imyambaro yawe y'umurimbo Yerusalemu murwa wera, kuko uhereye none utakebwe n'uwanduye batazongera kukwinjiramo. Ihungura umukungu guhaguruke wicare Yerusalemu, wibohora ingoyi mu ijosi, yewe mukobwa w'i Siyoni wajyanye urimboye arimboye. Kuko Uwiteka avuze ngo: mwaguzwe ubusa, nanone muzacungurwa ari nta feza utanze. Umwami Imana iravuze iti: ubwa mbere abantu banjye baramanutse bajya muri Egiputa basuhukirayo, Abashuri barabarenganya babahura ubusa. None ndagira nte? Ni uko Uwiteka abaza. Ko abantu banjye banyazwa ari nta mpamvu, ababategeka barasakuza kandi biriza umunsi batuka izina ryanjye, ni ko Uwiteka avuga. Noneho abantu banjye bazamenya izina ryanjye kuri wa munsi, bazamenya ko ari jye uvuga. Dore ni jye. Erega ibirenge byuzanye inkuru nziza n'ibyiza ku misozi, akamamaza iby'amahoro akazana inkuru z'ibyiza, akamamaza iby'agakiza akabwira Siyoni ati: Imana yawe iri ku ngoma. Ijwi ry'abarinzi bawe baranguruye baririmbira hamwe, kuko ubwo Uwiteka azagaruka i Siyoni bazamwiyereka ubwabo. Nimuturagare muririmbe yemwe hamwe, munezerewe mwa myanya y'i Yerusalemu mwe yabaye imyirare, kuko Uwiteka ahumuriza abantu be
acunga Yerusalemu uteka ahina umwambaro wo kuboko kwera imbere y'amahanga yose. Impera z'isi zose zizabona agakiza k'Imana yacu. Nimugende, nimugende, musohokemo, nimukore ku kintu cyose gihumanye, muve muri Babiloni hagati. Yemwe bahetsi baheka ibintu by'Uwiteka, murage mwiza, ntimuzavayo mwihuta, kandi ntimuzagenda nk'abahunga, kuko Uwiteka azabajya imbere, Imana ya Isirayeli niyo izabashorera. Aleluya. Bahanura urupfu rw'umugaragu w'Uwiteka. Dore umugaragu wanjye azakora iby'ubwenge asumba abandi, azashyirwa hejuru akomere cyane, nk'uko benshi bamutangariraga, kuko mu maso he wononekaye ntihase naho umuntu, n'ishusho ye yononekaye ntise n'iy'abana b'abantu. Uko niko azaminjagira amahanga menshi, abami bazumirirwa imbere ye, kuko bazabona icyo batabwiwe n'icyo batumvise bazakimenya. Ninde wizeye ibyo twumvise kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Kuko yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi nk'igishyize cyumburira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Yarasuzugurwaga akwangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ntitumwubahe. Ni ukuri, haleluya, intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye. Ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro. Nyamara ibicumuro byacu ntibyacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo yadukirije. Twese twayobye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatanu Uwiteka amushyiraho gukiranirwa kwacu twese. Irarenganya ariko yicisha bugufi, ntiyabumbura akanwa ke, amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga, cyangwa nk'uko intama ijekera imbere y'abayikemura, niko atabumbuye akanwa ke. Guhemurwa no gucirwaho Uwiteka nibyo byamukujeho mu bigihe cye. Ninde witayeho ko yakuwe mu isi y'abazima, akaba yarakubitiwe ibicumuro by'ubwoko bwe? Bategetse ko abambanwa n'abagome n'abanyabyaha, yari kumwe n'umutunzi mu rupfu rwe, nubwo atagiraga urugomo kandi ntagira uburyarya mu kanwa ke. Reka Uwiteka yashimye kumushenjagura, yaramubabaje. Ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha, azabona urubyaro azarama. Ibyo Uwiteka ashaka bizasozwa neza n'ukuboko kwe. Azabona ibiturutse mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe bimuhaze. Umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya, kandi azishyiraho gukiranirwa kwabo. Igituma nzamugabanya umugabane n'abakomeye, azagabana iminyago n'abanyamaboko, kuko yasutse ubugingo bwe hakageza ku gupfa, akababaranwa n'abagome, ariko ubwe yishyizeho ibyaha bya benshi kandi asabira abagome. Mirongo itanu na bine. Imana igarura ubwoko bwayo nk'umugore ucyurwa. Ishimwe wa ngumba witabyara, turagarura ururimbo utere hejuru wowe utaramukwa, kuko abana b'igisho baziko baruta ubwinshi abana b'umugeni warongowe, niko Uwiteka avuga. Agura ikibanza cy'ihema ryawe, rega inyegamo zo mu nzu yawe zigireyo, ntugarukire hafi, wungure imigozi yawe ibe miremire, ushimangire imambo zawe, kuko uzarambura ujya iburyo n'ibumoso, urubyaro rwawe ruzahindura amahanga kandi ruzatuza abantu mu midugudu iyabaye amatongo. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwaye kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe, n'umugayo wo mu bupfakazi bwawe ntuzawibuka ukundi, kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe, Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, Uwera wa Isirayeli niwe mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose. Uwiteka aguhamagaye nk'umugore w'igishubazi ufite agahinda mu mutima, nk'umugore wo mu busore iyasenzwe, niko Imana yawe ivuga.
mbaye nkuretse akanya gato ariko nzagukoranya ngufite imbabazi nyinshi nakurakariye uburakari bwinshi bituma nkuma amaso akanya gato ariko nzakubabarira nkugirira imbabazi zihoraho ni kuwiteka umucunguzi wawe avuga ibyo ndabihanya n'iby'umwuzure wo mu gihe cya Nowa nkuko narahiye ko umwuzure wo mu gihe cya Nowa utazongera kubaho ku isi niko narahiye ko ntazakurakarira haguhana mina imisozi izavaho n'udusozi tuzakurwaho imbabazi zanjye ntizizakurwaho kandi n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ntirizakurwaho nkuko Uwiteka ukugirira ibamba avuga ye urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe amabuye yawe nzayateraho amabara meza imfatiro zawe nzazishingisha safiro iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana kandi urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza abana bawe bose bazishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure kuko utazatinya uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera ahari bazaterana ariko sijye uzabo bateranije uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe wazize dore n'igiye mu mucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura ariko nta ntwaro bacuye kukurwanya izagira icyo gutwara kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi niko Uwiteka avuga ibice 55 agakiza k'ubuntu gaturuka ku mana yemwe abafite inyota nimuze ku mazi kandi n'udafite ifeza nawe naze nimuze mugure murye nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi nigituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri nigituma mukorera ibidahaza mugira umwete wo kunyumvira mubone kurya ibyiza ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho mutege amatwi muze aho ndi munyumve ubugingo bwanyu bubone kubaho nange nzasezerana namwe isezerano rihoraho ariryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe dore mutanzeho umugabo wo guhamiriza amahanga akaba umwami w'amoko n'umugaba wayo dore uzahamagara ishyanga utazi kandi n'iryari ritakuzi rizakwirukiraho kubw'Uwiteka Imana yawe kubw'Uwera wa Isirayeli kuko azaba guhaye icyubahiro nimushake Uwiteka byishoboka ko abonwa nimumwambaza akiri bugufi umunyabyaha narikinze ingeso ze ukiranirwa nariki ibyo yibwira agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe erega ibyo nibwira si ibyo mwibwira kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye niko Uwiteka avuga nkuko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira nkuko imvura na shelegi bimanuka bivuye mu ijuru ntibisubireyo ahubwo bigatosa ubutaka bukameza imbuto bugatoshya n'ingundo bugaha umubi by'imbuto n'ushaka kurya bukamuha umutsima niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rizamera ntirizagaruka ubusa ahubwo rizasohoza ibyo nshaka rizashobora gukora icyo naritumye muzasohokana ibyishimo muzashorerwa amahoro muvayo imisozi n'udusozi bizaturagara biririmbira imbere yanyu ibiti byose byo mu gasozi bizakoma mu mashyi mu cyimbo cy'umufatango hazamera umuberoshi mu cyimbo cy'umukeri hazamera umuhadasi bizubahisha izina ry'Uwiteka bizaba ikimenyetso gihoraho kitazakurwaho amina Uwiteka avuga ati mwitondere iby'ukuri mukore ibyo gukiranuka kuko agakiza kanjye kari hafi no gukiranuka kwanjye kugiye guhishurwa hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu wikomeza akeza isabato ntayice akarinda ukuboko kwe ngo kudakora icyaha cyose kandi umunyamahanga uhakwa ku Uwiteka ye kuvuga ati Uwiteka ntazabura kuntandukanya n'ubwoko bwe kandi n'inkone ye kuvuga iti dore ndi igiti cyumye kuko Uwiteka avuga ati iby'inkone
zeza amasabato yanjye zigahitamo ibyo nishimira zigakomeza isezerano ryanjye nzazishyirira urwibutso mu nzu yanjye no mu rurembo rwanjye nzizina riruta kugira abahungu n'abakobwa nzazi izina rizahoraho bitazakurwaho yes kandi abanyamahanga bahakwa ku Uwiteka bakamukorera bakunze izina rye bakaba bagaragu be umuntu wese akeza isabato ntayicaga ku isezerano ryanjye abo nabo nzabageza ku musozi wanjye wera mbanezereze mu nzu yanjye y'urusengero ibitambo byabo byoswa n'amaturo yabo bizemerwa bitambirwe ku gicaniro cyanjye kuko inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose mwami Imana ikoranya ibicibwa bya Isirayeli yavuze iti nzongera kumukoraniriza abandi udashyizeho abe bakoranijwe mwa nyamaswa zo mu gasozi mwe mwese mwe nimuze murye namwe nyamaswa zo mu ishyamba abarinzi be ni impumyi bose ntacyo bazi bose ni nk'imbwa z'ibiragi zitabasha kumuka bararota bakaryama bagakunda guhunikira niko ko n'imbwa z'ibisambo zidahaga nabungeri batabasha kumenya bose bateshuka inzira bajya mu rugo bajya mu yabo ubwabo umuntu wese yishakira indamu mu buryo bwose baravuga bati nimuze mbazanire vino tunywe bishingisha tuvuyarare n'ejo naho bizaba bityo bitagira akagero ibice 57 bya Yesaya mukiranutsi arashira ariko ntawabyitayeho abanyabuntu barakurwaho ariko abantu ntibazi ko umukiranutsi abakijijwe ibyago byenda kuza yes. Agera mu mahoro umuntu wese wagendaga akiranuka azaruhukira ku buriri bwe nimwigira hina mwa bahungu b'umugore w'umushitsikazi mwe urubyaro rw'umusambanyi na maraya uwo museka ninde uwo muneguriza izuru ninde mukamurabiriza indimi nimuri abana b'abanyabyaha urubyaro rw'abanyabinyoma yemwe abihangishaho muri munsi y'imirinzi y'igiti cyose kibisi mukicira abana mu bikombe mu bihanamanga byo mu rutare mu mabuye y'ibitare anyerera yo mu gikombe niho hari umugabane wawe ayo ngayo niyo umugabane wawe niyo wasukiriye amaturo anyobwa ukayatura n'ayandi maturo ubuse ndacyari uwitwarwaho ku bimeze bityo ku musozi muremure munini niho washyize uburiri bwawe kandi niho wazamuka ukajya gutamba ibitambo kandi washyize urwibutso rwawe inyuma y'inzugi n'ibikomanizo kuko wambariye ubusa undi utarige burira uburiri bwawe ubugira bugari usezerana n'abisezerano ubonye uburiri bwawe urabukunda washengereye umwami wihezuye imibavu igutamyeho utuma intumwa zawe kure urisuzuguza bikugeza ikuzimu wagenze urugendo rurerure rugutera kunanirwa ariko ntiwisubiramo ngo uvuge uti ntacyo rumaze wabonye ikikongeramo imbaraga niyo cyatumye utiheba mbese watinye ugashya ubwoba ninde bigatuma ubeshya ntunyibuke kandi ukabyirengagiza mbese simaze igihe kirekire niyumanganije ntunyubahe nzavuga gukiranuka kwawe kandi n'imirimo yawe ntizagira icyo ikumarira ubwo utaka ibyo wakoranije ngaho nibigukize ariko rero umuyaga uzabitwara umwuka uzabikuraho byose ariko unyizera niwe uzahindura igihugu kandi niwe uzaragwa umusozi wanjye wera kandi azavuga ati nimutumburure mutunganye inzira mukuri ibisigaza mu nzira y'ubwoko bwanjye nimwumve ko iyo iri hejuru cyane ituye ahahoraho ivuga izina ryayo ni uwera ikavuga iti aho ntuye ni hejuru kandi harera mbara n'ufite umutima umenetse ucisha bugufi kugira ngo mpembure imyuka y'abicisha bugufi mpembure n'abafite imitima imenetse sinatongana iminsi yose kandi sinahora ndakaye iteka ryose kuko imyuka n'imitima naremye byashirira imbere yanjye
icyace cy'umururumba n'icyo cyamundaga n'icyo cyandakaje ndamukubita narihije ndakaye ariko akomeza gusubira inyuma mu ngeso zikundwa n'umutima we nabonye izo seze nzamukiza kandi nzamuyobora musubize ibyo kumumara umubabaro hamwe n'abamuborogeye nibyure mwishimwe ry'iminwa ngo amahoro amahoro abe kuri kure no kuwo hafi nanjye nzamukiza ni ku Uwiteka avuga ariko abanyabyaha bameze nk'inyanja izikuka uko itabasha gucayuka amazi yazikura isayo n'imivumba nta mahoro y'abanyabyaha niko Imana yanjye ivuga haleluya n'umunani idini taryarya n'Imana yishimira shyiraje uvuge cyane uwe kugerura rangura ijuru ryawe nk'ikondera ubwo ubwoko bwanjye ibicumuro byabwo ubwire inzu yako ibyaha byabo cyakora abansha kuko bukeye bishimira kumenya inzira zanjye nk'ishyanga ryakoraga ibyo gukiranuka nirire cy'amategeko y'Imana yabo niko bansaba amategeko yo gukiranuka bakishimira gusanga Imana ndetse barabaza bati mbese igituma twiriza ubusa ntubyiteho n'iki n'iki gituma twibabaza ukabyirengagiza biterwa nuko ku munsi wanyu wo kwiriza ubusa uba mubonye uko mwinezeza ubwanyu mukagirira n'abakozi banyu bose dore icyo mwiriza ubusa ni ugutongana no kujya impaka no gukubitana ibipfunsi by'abanyarugomo kuri ubu ntimukiriza ubusa uko bikwiriye byatuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru kugira ngo kwiriza ubusa nshima akomeze gutyo mbese ni umunsi umuntu yibabarizamo akubika umutwe nk'umuberanya akisasira ibigunira akaryama mu ivu ibyo nibyo wita kwiriza ubusa n'umunsi Uwiteka yishimira ni umunsi Uwiteka yishimira ahubwo kwiriza ubusa nshima ni uko mwajya mubohora abantu ingoyi z'urugomo mugahambura imigozi y'uburetwa mukarenganura abarengana kandi mugaca iby'agahato byose kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe ukagaburira abashonji ukazana abakene bamenyeshejwe ukabashyira mu nzu yawe wabona uwambaye ubusa ukamwambika ntiwirengagize bene wanyu maze rero umucyo wawe uzahera kutambike nk'umuseke ubukire bwawe buzatohavu gukiranuka kwawe kuzakujya imbere kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye maze nutabaza Uwiteka azagutabara nutaka azavuga ati ndi hano niwikuramo agahato no gutunga urutoki no kuvuga nabi ukihotorera umushonji ugahaza umunyamubabaro umucyo wawe uzahera ko uvire mu mwijima kandi urwijiji rwawe ruzatamuruka haba amanywa y'ihangu Uwiteka azajya kuyobora azahaza ubugingo bwawe mu bihe by'amapfa azakomeza amagufa yawe uzamera nk'urutoki rwuhirwa kandi uzaba nk'isoko y'amazi idakama n'abazagukomokaho bazubaka mu matongo ya kera yasenyutse uzongera gushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi kandi uzitwa uwica ibyuho kandi usibura inzira zijya mu ngo nuhindukira ntukandagire isabato ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera aho ukita isabato umunezero umunsi wera w'Uwiteka ukawita uw'icyubahiro ukawubaha ntubikigenge ntiwishakire ibyo kwinezeza ntiwivugire ibyo ushaka ku bwawe nuko uzishimira Uwiteka nanjye nzaguha kurambagira mu mpinga z'igihugu kandi nzagutungisha gakondo ya sokuruza Yakobo akanwa k'Uwiteka niko kabivuze ibice 59 dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza nubwo twikwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva ubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso kanga no kumva erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso intoki zanyu zanurirwa no gukiranirwa
akanwa kanyu kavuga ibinyoma n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe. Nta uregera gukiranuka kandi nta wuburana iby'ukuri, ahubwo biringira ibitagira umumaro, akavuga ibinyoma bakavuga ibinyoma, basama inda zigomwa bakabyara gukiranyurwa, baturaga amagi y'impiri bakabaho utagangurirwa utagangurwa bakabaho utagangurwa. Uriya amagi yabo arapfa, wamene igi hagahubuka minshira. Integangurwa zabo ntizizaba imyambaro kandi ntibabasha kuyorosa imirimo yabo. Ibyo bakora nibyo gukiranurwa nirwa, bakoresha intoki zabo imirimo y'urugomo, birenge byabo byiruka gukora ibibi kandi bihutira kuvusha amaraso y'abatacumiye. Bibwira ibyo gukiranirwa aho bajya hose ni ugusenya no kurimbura. Inzira y'amahoro ntibayizi kandi mu migendere yabo ntibagira imanza zibabera, ntibagira imanza zitabera. Biremeye inzira zigoramye, uzigendamo wese ntaza amahoro. Cyo gituma imanza zitabera zituba kure no gucyanuka ntikutugereho. Tutegereza umucyo tukabona umwijima, twiringira itangaza tukagenda mu rwijiji, dukabakaba ku nzu nk'impumyi. Ni ukuri turakabakaba nk'abatagira amaso ku manywa y'ihangu, dusitara nko mu kabwibwi. Mu banyambaraga tumeze nk'intumbi, twese twivuga nk'idubu, tukaganya cyane nk'inuma ibuguza. Dutegereza itegeko ari naryo, twiringira agakiza ariko kakatuba kure. Erega ibicumuro byacu bibaye byinshi imbere yawe, kandi ibyaha byacu ari byo bidushinje, ndetse ibicumuro byacu turi kumwe nabyo, kandi no gukiranuka kwacu nako turakuzi. Turacumura kandi twihakana Uwiteka, turateshuka tukareka gukurikira Imana yacu, tukavuga iby'agahato n'ubugome, twibwira ibinyoma tukabivuga tubikuye ku mutima. Imanza zitabera zisubizwa inyuma no gukiranuka, no gukiranuka kugahagarara kure, kuko kuri kwaguye mu nzira kandi gutungana ntikubasha kwinjira. Ni ukuri koko, ukuri kurabuze uretse ibibi aba umunyage. Uwiteka yarabibonye ararakara, kuko nta manza zitabera zihari, kandi abona ari nta muntu uhari. Atangazwa n'uko nta n'uwo kubitwarira. Nibyo byatumye ukuboko kwe ariko kwamuzaniye agakiza, kandi gukiranuka kwe kukamutera gushikama. Yambara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, yambara agakiza nk'akaba ingofero, yambara n'imyenda yo guhora ayigira imyambaro, yambikwa umwete nk'umwitero. Azabitura ibihwanye n'ibyo bakoze abanzi be, azabitura uburakari n'ababisha be azabahora, kandi n'ibirwa azabiha inyiturano. Nibwo bazabaha izina ry'Uwiteka uhereye iburengerazuba, bakubaha icyubahiro cye uhereye aho izuba rirasira, kuko azaza nk'umugezi uhurura ujyanwa n'umwuka w'Uwiteka. Nuko umucunguzi azaza Siyoni asange abayako bahindukira bakareka gucumura, nuko Uwiteka avuga. Maze aravuga ati, iri ni ryo sezerano nsezerana nabo, mwuka wanjye ukuriho n'amagambo yanjye nshyize mu kanwa kawe, ntibizatandukana n'akanwa kawe n'akanwa k'urubyaro rwawe kandi n'ak'ubuvivi bwawe uhereye ubukagira iteka ryose, niko Uwiteka avuga. Amina. Ibice 60 za Yesaya. Umukiza w'abanyamahanga azaturuka i Siyoni. By'ukuri abagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Amahanga azagana umucyo wawe, n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana. Ubura amaso yawe uraranganye urebe hose, bose baraterana baza bagusanga baje aho uri. Abahungu bawe bazaza baturuka kure, n'abakobwa bawe bazaza bahagatiwe. Niho uzareba ugacya, umutima wawe uzikanga hanyuma waguke, kuko ubwinshi bw'ibiturutse mu nyanja buzakwegurirwa, n'iby'ubutunzi bw'amahanga bizaza aho uri. Amashyo y'ingamiya azakudendezaho, ingamiya nto z'Imidiyani n'iza Efa zose zizaza zituruka i Sheba,
zizaba zihetse izahabu n'imibavu zizerekana ishimwe ry'Uwiteka. Imikumbi y'icyo dara yose izakoranirizwaho uri mapfizi y'intama y'i Nebawoti azagukorera azurira igicaniro cyanjye ashimwe kandi nzubahiriza inzu y'icyubahiro cyanjye. Aba ni bande baguruka nk'igicu bakamera nk'inuma zisubira mu madirishya yazo? Ni ukuri ibirwa bizantegereza n'inkuge zitarushishe nizo zizabanza kuzana abahungu bawe zibakura kure bazanye ifeza n'izahabu byabo ku bw'izina ry'Uwiteka Imana yawe Uwera wa Isirayeli kuko yakubahirije. Abanyamahanga bazubaka inkike zawe n'abami babo bazagukorera kuko narakaye ngakubita nkagukubita ariko none ngize imbabazi ndakubabarira. Amarembo yawe azahora yuguruwe iteka. Ntazugarirwa ku manywa na nijoro kugira ngo abantu bakuzanire ubutunzi bw'amahanga n'abami bayo ari mfate cyangwa n'ubwami bitazemera kugukorera bizashiraho. Niko ayo mahanga azarimburwa rwose. Ibiti by'icyubahiro by'i Lebanoni bizazahuri, imyerezi n'imiberoshi n'imita ya shuri bizazira hamwe kugira ngo birimbishe ubuturo bwanjye bwera kandi aho nshyira ibirenge byanjye nzahubahiriza. Abahungu n'abakurenganyaga bazaza bakwikubita imbere n'abagusuzuguraga bazunama ku birenge byawe bakwita umurwa w'Uwiteka Siyoni aho Uwera wa Isirayeli. Nubwo waretse ukangwa ntihabe hari ikikunyuramo nzakurutisha ahandi nguhe ubwiza buhoraho n'ibyishimo by'ibihe byinshi kandi uzonka n'amashereka y'amahanga uzonka amabere y'abami kuko uzamenya yuko jyewe Uwiteka ndi umukiza wawe n'umucunguzi wawe umunyamaboko wa Yakobo. Kimbo cy'imiringa nzazana izahabu no mu kimbo cy'icyuma nzazana ifeza, mu kimbo cy'igiti nzazana imiringa no mu kimbo cy'amabuye nzazana ibyuma. Amahoro niyo azagutwarira kandi gukiranuka niko kuzagukoreshereza ikoro. Urugomo ntiruzongera kumvikana mu gihugu cyawe, ntihazaba gusenya no kurimbura aho ingabano zawe zigera hose, ahubwo inkike zawe uzazita agakiza n'amarembo yawe uzahita ishimwe. Ku manywa izuba siryo rizakubera umucyo kandi ukwezi siko kuzakubera umwezi, ahubwo Uwiteka ni we uzakubera umucyo uhoraho kandi Imana yawe niyo izakubera icyubahiro. Izuba ryawe ntirizarenga ukundi kandi ukwezi kwawe ntikuzijima kuko Uwiteka ari we uzakubera umucyo uhoraho. N'iminsi yawe yo kuboroga izaba ishize kandi abantu bawe bose bazaba bakiranutsi bazaragwa igihugu kugeza iteka ryose. Bazaba ishami ritereye umurimo ritereye umurimo w'intoki zanjye umpesha icyubahiro. Umutazagwira abeho abemo igihumbi, uworoheye azaba ishyanga rikomeye. Njye Uwiteka nzabitebutsa igihe cyabyo nigisohora. Amina. Nina. Amina. Mirongo 61. Umwaka w'Uwiteka azagiramo imbabazi. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwa neza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose. Yantumye no gushyiraho itegeko ab'Isiyoni barira gushyiriraho itegeko ab'Isiyoni barira ryo kubaha ikamba mu kimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu kimbo cy'ubwirabure n'umwambaro w'ibyishimo mu kimbo cy'umutima wihebye kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Nuko bazubaka ahasenyutse, bazubura amatongo yabanje kubaho kandi bazasana imidugudu yasenyutse yamaze ibihe byinshi ari myirari. Abanyamahanga nibo bazabaragirira imikumbi kandi abashyitsi nibo bazajya babahingira bakicira inzabibu zanyu. Ariko mweguho muzitwa abatambyi b'Uwiteka, abantu bazabita abagaragu b'Imana yacu. Muzagira ibyo abanyamahanga batunze kandi mu cyubahiro cyabo niho muziratira. Mu kimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa kabiri, mu kimbo cyo kumwara kwabo bazishimira umugabane wabo. Icyo gituma mu gihugu cyabo bazagabirwa kabiri, bazagira umunezero uhoraho. Kuko jyewe Uwiteka nkunda imanza zitabera, nanga kwambura no gukiranirwa
kandi nzabitura ibikuri by'ukuri. Nzasezerana n'abisezerano rihoraho. Urubyaro rwabo ruzamenyekana mu mahanga, n'abana babo bazamenywa mu moko, n'abazababona bose bazemera ko ari urubyaro Uwiteka yahaye umugisha. Nzajya nishimira Uwiteka cyane, mutima wanjye uzajya unezererwa Imana yanjye, kuko yanyambitse imyambaro y'agakiza, akamfubika umwitero wo gukiranuka, nk'uko umukwe arimba akambara ikamba, kandi nk'uko umugeni arimbishwa iby'umurimbo bye, nk'uko ubutaka bumera umweru, kandi nk'uko umurima umeramo imbuto ziwuhinzwemo, niko Umwami Imana izamera izameza gukiranuka n'ishimwe imbere y'amahanga yose. 62 uko Abisirayeli bazakizwa. Kubw'urukundo nkundi Siyoni sinzatuza, kuko ngiri Yerusalemu sinzaruhuka, kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kamera nk'itabaza ryaka. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe, n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe, maze uzitwa izina rishya rihimbwe n'Uwiteka. Amen. Shau. Amen. Kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka, n'igisingo cy'ubwami kiri mu ntoki z'Imana yawe. Ntuzongera kwitwa intabwa, n'igihugu cyawe ntikizongera kwitwa umwirare, ahubwo uzitwa inkundwakazi, n'igihugu cyawe kizitwa washyingiwe, kuko Uwiteka akwishimiye, kandi igihugu cyawe kizashyingirwa. Nk'uko umusore arongora umukobwa, niko abahungu bawe bazakurongora, kandi nk'uko umukwe anezererwa umugeni, niko Imana yawe izakunezererwa. Yewe Yerusalemu, shyize abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na nijoro. Yemwe abibutse Uwiteka, ntimugatuze, kandi ntimukamuhwemere kugeza ubwo azakomeza Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi. Uwiteka yarahiye ukuboko kwe kw'iburyo n'ukuboko kw'imbaraga ze, ati: nukuri sinzongera guha abanzi bawe umusaka, sinzongera guha abanzi bawe amasaka yawe ngo bayaye, n'abanyamahanga ntibazakunywera vino waruhiye, ahubwo bazayasarura, niyo bazayarya bahimbaza Uwiteka, kandi abazayihengera niyo bazayinywera mu bikari by'ubuturo bwanjye bwera. Nimusohoke munyure mu marembo, mutunganirize abantu inzira, mutumburure inzira nyabagendwa, mwikuremo amabuye, mushingire amahanga ibendera. Dore Uwiteka arategetse ageza ku mpera y'isi, ati: nimubwire umukobwa w'i Siyoni muti, dore umukiza wawe araje azanye n'ingororano, kandi inyiturano yo kwitura imuje imbere. Bazabita ubwoko bwera abacunguwe n'Uwiteka, kandi azitwa ahashatswe umurwa utatawe. 63 Uwiteka ahorera abantu be akabakiza, ahorera abantu barakabakiza. Uriya ninde uturutse muri Edomu agahaguruka i Bosira yambaye imyambaro y'imihemba, yambaye imyenda y'icyubahiro, agendana imbaraga zihebuje? Nijye uvugisha gukiranuka, nyine imbaraga zo gukiza. Nijye gituma imyenda yawe itukura, imyambaro yawe igasa n'iyiwengesheje ibirenge mu muvure wengerwamo vino, niyengesheje umuvure njyenyine mu bantu bo mu mahanga yose, nta n'umwe twari kumwe. Ni ukuri nabengesheje ibirenge ndakaye, mbavungisha umujinya wanjye, maze amaraso yabo yimisha ku myambaro yanjye, imyenda yanjye yose irahindana, kuko nari naragambiriye umunsi wo guhoreramo inzigo, none n'umwaka wo gucungura abantu banjye nawe uratashye. Nararanganije amaso mbona ntawe utabaye, ntangazwa n'uko ari ntawandengeye. Cyatumye ukuboko kwanjye kunzanira agakiza, n'uburakari bwanjye nibwo bwandengeye. Mvungisha amahanga uburakari bwanjye, mbasindisha umujinya wanjye, amaraso yabo nyavushiriza ku isi. Nzajya nogeza ibyo Uwiteka yangiriye neza ishimwe rye. Nzajya nogeza ibyo Uwiteka yangiriye neza ishimwe rye. Ibyo yaduhaye byose nzajya mbivuga uko bingana, muvuge n'ibyiza byinshi yagiriye inzu ya Isirayeli, ibyo yabahereye ubuntu nk'uko imbabazi ze nyinshi zingana.
kuko yavuze ati nukuri aba ni abantu banjye abana batariganya nuko ababera umukiza yababaranye nabo umubabaro yose namara yikohora imbere ye yozaga bakize urukundo rwe nimba bazize nibyo byamuteye kubacungura yarabateruraga akabaheka iminsi yose ya kera ariko baragoma bababaza umwuka we wera bituma ahinduka umwanzi wabo ndetse umwe ndetse ubwe arwana nabo maze yibuka ibya kera yibuka Mose n'abantu bati uwabazamuranye n'abongera ibintama ze akabakura mu nyanja agiye he uwabashyizemo umwuka we wera ari he ninde watumye ukuboko kwe kw'icyubahiro kugenda iruhande rw'iburyo rwa Mose agatandukanya amazi imbere yabo akihesha izina rihoraho akabanyuza imuhengeri nk'amafarashi anyura mu butayu ntibasitare nk'uko inka zinyura mu gikombe niko umwuka w'Uwiteka yabaruhuraga uko niko wayoboye abantu bawe kugira ngo uheshe izina ry'icyubahiro reba hasi uri mu ijuru witegereze uri mu buturo bwo kwera kwawe n'ubw'icyubahiro cyawe umwete wawe n'imirimo yawe iy'imbaraga biri he urukundo rwo mu mutima wawe n'imbabazi zawe ndabyimwe erega ni wowe data wa twese nubwo Aburahamu atatuzi Israel ntatwemere wowe ubwawe Uwiteka ni wowe data wa twese uri umucunguzi wacu uhereye kera kose n'ibyo zina ryawe Uwiteka ni igituma utuyobya inzira zawe ukanangira imitima yacu ntitukubahe garuka ugirira abagaragu bawe ari bo miryango ya gakondo yawe abantu bawe bera bahategetse igihe gito gusa abanzi bacu bakuribatiye ubuturo bwawe bwera twahindutse nk'abategeze gutegekwa nawe nk'abategeze kwitirirwa izina ryawe 16:4 icyamu gasatura ijuru ukamanuka imisozi igatengukira imbere yawe nk'uko umuriro utwika inyayu ukatuza amazi kugira ngo izina ryawe rimenyekane mu banzi wawe amahanga agahindura imikitsi imbere yawe ubwo wakoraga ibiteye ubwoba tutabyibwiraga waramanutse imisozi utengukira imbere yawe kuko uhereye kera ntabwo abantu bigeze kumenya cyangwa kumvisha amatwi no kurebesha amaso indi mana igira ikimarira uhitegereza itari wowe ubona nanunezererwa ibyo gukiranuka akabikora n'abagendera mu nzira zawe bakwibukwa ariko wararakaye kuko twakoze ibyaha ndetse twayimazemo igihe kirekire aho no gukizwa tuzakizwa kuko twese twahindutse abanduye kandi nibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwa mbagara nk'ibibabi kandi gukiranirwa kwacu kudutwara nk'umuyaga ntawambaza izina ryawe ntawibatura ngo akugundire kuko watwumye amaso ukadutsemba uduhoye gukiranirwa kwacu ariko noneho Uwiteka uri data wa twese uri bumba turi bumba nawe uri umubumbyi wacu twese turi umurimo w'intoki zawe Uwiteka wirakara cyane bikabije we guhora wiyuka gukiranirwa kwacu iteka ryose turakwinginze witegereze twese turi abantu bawe imidugudu yawe yera ihindutse ikidaturwa Isiyoni habaye ikidaturwa Yerusalemu habaye amatongo inzu yacu yera nziza abaze gukuruza baguhimbarizaga yarahiye n'ibintu byacu byose binezeza byarononekaye Uwiteka uzimanganya kandi bimeze bityo uzacicika utugirire nabi rwose Enata bakundwa reka duhagarikira aha ngaha ntabwo isaha yose bashije kujya kuri audio imwe duhagarikiye ku bice 64 bya Yesaya hasigaye ibice bibiri ni ukuvuga ngo 65 na 66 turabishyira kuri Yeremiya nakundi Yesu aduhana umugisha Imana ikomeje kongerera ubuntu arabasigaye ibitabo bibiri Yeremiya na Ezekiel Yesu ni mwiza